Hello, nizere ko muri amahoro kandi mumeze neza cyane. Muri kubona bino biryo ukuntu bisa neza, biraryoshye cyane kandi birahumura. Iki rero ni igihembe, rero tugiye kugitegura. Mu gutangira mfite ibishyimbo bingana n'inusu, ubwo ni amagarama 500, ibishyimbo byumye. Hanyuma mbishyize muri iki gisorori, noneho ngiye guhita mfata amazi nsukemo. Ndashyiramo amazi akonje kandi menshi, ndarengeza ngeze hejuru cyane. Muraza kubona ahantu amazi ari buze kuba agerera, araba ari menshi cyane, muraza kubibona. Sukamo amazi menshi cyane kubera ko uko ibishyimbo bigenda byina mu mazi niko bigenda bibyimba. Rero bisaba ngo ushyiremo amazi menshi kugira ngo bitaza kubyimba, amazi akaza kuba makeya. Hanyuma rero mu kuza kubitonora ntibize gukunda kubera ko biri buze kuba bitinnye cyane. Noneho rero nabyinitse amasaha 12, ni menshi kubi. Amasaha 8 nabonye bisa naho bitameze neza cyane, ndongera nongeraho ayandi ane, 12. Noneho rero ngiye kubitonora, murabona ko kubitonora biri kwihuta, nabyinitse amasaha menshi. Hanyuma rero ngiye kubitonora byose mbirangize. Narangije kubitonora byose, kubikuraho ibishishwa. Hanyuma noneho icyo ngiye gukurikizaho, ngiye kubiteka. Urabanza ukabitogosa nk'uko dusanzwe dutogosa ibindi bishyimbo, ariko ntushyiremo amazi menshi cyane kuko ibi ngibi biba byarangije kubyimba. Hano rero ngiye gukoresha amazi yabize, amazi yabize nsukemo nse n'urengeza, ndarengeza n'ubundi. Hanyuma noneho ncanire kugeza igihe biri buze guhira. Ubaye utamenyereye guteka igihembe, ushobora gupimisha nk'akantu wari washyizemo ibishyimbo ukimara kubitonora, noneho ugapima inshuro 3 z'amazi iyo ushaka ko biri buze kuba bifite isosi nyinshi, cyangwa se ugapima inshuro 2.5. Noneho hano bimaze gushya, muri kubona ukuntu bimeze. Ngenda bireka bigashya, bigashya cyane. Muri kubona ko ndi gukozamo akamamiro, muri kubona ukuntu bimeze, birashya cyane bikagenda bigashya bikamera nk'ubunyobwa buseye. Noneho rero aha ngaha mpita nshyiramo umunyu, noneho nkapfundikira akanya gatoya. Umunyu biba byiza iyo ubanjemo umunyu, kubera ko uba wumva uburyohe butandukanye n'ubw'igihembe watetse utabanjemo umunyu nk'uku nguku. Iyo wongeyemo umunyu nyuma uri nko kubiteka mu birungo, uba wumva hari itandukaniro, uba wumva harimo ukuntu nyine haba humvikanamo ibishyimbo, kwa kundi uba sinzi ukuntu nabivuga. Noneho rero tugiye gutangira guteka, turashyira amavuta ku ipanu. Hanyuma amavuta namara gushya duhite dutangira gushyiramo ibirungo. Hano ntabwo nabiberetse ibirungo, ntabwo ari ibintu byinshi cyane, ni ibitunguru nk'ibisanzwe. Ndabanzamo ibitunguru, hanyuma noneho njye nsigaye nkunda urusenda, ariko ntabwo nkunda rwinshi cyane, ngiye kurubanzamo aha ngaha urusenda, noneho mvange ibi ngibi. Hanyuma noneho mu kuvanga mpfundikire akanya gato bino bitunguru bise nk'aho bishya. Tugaruke dupfundure, hanyuma noneho duhite dushyiramo karoti, noneho tuvange. Aha ngaha muri karoti naho ngiye gushyiramo umunyu mukeya. Muri bya bishyimbo twatetse bitonoye, ubwo tugiye guteka nyine igihembe, nashyizemo umunyu. Hanyuma noneho aha ngaha naho ndashyiramo akunyu gakeya, noneho nanone mvange, hanyuma nanone mpfundikire. Turaza kugaruka karoti zacu zahiye, ntabwo ziri buze kuba zahiye neza, ziraba zisa n'izenda gushya. Hanyuma tugaruke dupfundure, noneho mfite inyanya nazifashe ndazisya muri blender, nzisya ziri kumwe na tungurusumu, nibyo ngiye gushyiramo aha ngaha. Noneho ubundi ngomeze mvange gutya. Kandi ahangaha ndi guteka ku muriro utari mwinshi cyane. Noneho nindangiza mpfundikire ndeke zino nyanya zishye. Tugaruke dupfundure inyanya zacu nizimara gushya, kugira ngo ubone ko inyanya zahiye zihindura ibara, rya bara zari zifite zikiri utarazishyiramo ahangaha rirahinduka. Hanyuma dushyiremo tomato paste cyangwa se sauce tomate, nshyizemo ikiyiko kimwe kinini, hanyuma noneho mvange uku nguku. Noneho nindangiza nanone ndongera mpfundikire akanya gato ku kariro gakeya, mpfundikire nibuze nk'umunota umwe, apana ku kariro gake, ku muriro mukeya, mpfundikire nk'umunota umwe. Hanyuma noneho nindangiza ngaruke, noneho turahita dushyiramo bya bishyimbo byacu twatetse igihembe. Uri kubona ukuntu igihembe cyacu kiri gusa, ibishyimbo byacu byagiye birashya neza, wagira ngo bivuye nko muri blender. Uri kubona ukuntu bisa neza. Noneho tugiye kubivanga gutya bifata ibirungo, biraza kuba biryoshye cyane. Ndi kubibona ukuntu bimeze, kandi noneho nanjye ubyegereye biri guhumura neza cyane. Muri kubona ko wagira ngo ni isosi y'ubunyobwa. Kubirisha ubugari rero ni sawa byahatari, ntabwo ushobora kumenya ko ari ibishyimbo, umva birahumura neza. Njyewe ubyegereye ni njye ubizi. Niba utajya guteka igihembe muri ubu buryo, uzagerageze muri ubu buryo ubutaha, urebe ukuntu bizaza bisa neza cyane, kandi uzumva uburyo biryoha cyane. Niba utarateka igihembe cyangwa se utarakirya, numara kureba ino video ugende ugerageze mu gikoni iwawe, ubundi uzagaruka utange comment, uzambwira ukuntu byari bimeze. Kiraryoha cyane, cyane cyane kukirisha ubugari biraryoha cyane, n'umuceri nabwo nta kibazo. Ubundi kiryoha kukirisha ubugari n'amacapati. Mwakoze cyane kubana nanjye, tuzasubira ubutaha. Bye bye.